bavandimwe bakorupingi, kuri uyu munsi wa Mutagatifu Luka umwanditsi w'ivanjiri, twishimiye kuri hano muri iyi ngoro y'Imana ya Katedrale ya Kibungo kugira ngo dusabire umuhira Adolphe Korupingi agirwe umutagatifu wa Kiliziya. Ariko nanone by'umwihariko kugira ngo natwe dufatire ku rugero ubuzima bw'uwo muhire Adolphe Korupingi, tumenye natwe gusabana n'Imana, kuyikorera, kwita ku muryango, ndetse no gutabara abari mu bukene n'ibindi byose bisubiza mu nyuma. Turasabira umuhira Adolphe Korupingi ushyirwa mu rwego rw'abatagatifu, ariko nanone twisabira kugira ngo natwe tumurebereho ibyiza yakoze, tumushimira uko yashoboye we ubwe gushyira ijambo ry'Imana mu bikorwa, agafasha abatari bake. Natwe muri iki gihe cyacu tukaba tumushima. Mu masomo twumvise, isomo rya mbere, Pawulo atwibutsa ko turi ab'Imana, tudakwiye kuyoborwa n'umubiri, ahubwo ko tugomba kuba abayoborwa na Roho w'Imana, na Roho Mutagatifu. Bavandimwe bakorupingi, Adolphe Korupingi tuzirikana yabaye intangarugero mu gutega amatwi Roho w'Imana. Nubwo yaturukaga mu muryango ukennye cyane, ntabwo yabaye imbata y'amateka y'ubukene. Yarahagurutse, yumviye ijwi ry'Imana, ararikurikira, yitangira gukorera abandi mu muryango w'Imana Kiliziya. Bavandimwe, natwe turi abana b'Imana. Muri batisimo twahawe ubushobozi bwo kuyobora, gutagatifuza ndetse no guhanura. Dufite inshingano yo kumurikira abandi ndetse no gukora ku buryo iyi si abantu bose bayibamo bishimye. Tugira uruhare mu kubaka sosiyete yubakiye ku butabera, ku rukundo ndetse no ku bufatanye. Kugira Roho w'Imana ni ugukora nk'abana b'Imana, ni ukwemera, ni ukwakira, ni ukubana no kuyoborwa na Roho w'Imana mu buzima bwawe, bigatuma ugahinduka mu mico yawe, mu mitekerereze yawe, mu myitwarire yawe, mu bikorwa byawe, ukabaho ubuzima bushimisha Imana. Mu yandi magambo, ni uguhorana n'Imana nk'ifata n'urugi. Ivanjiri yatweretse Yezu akiza umugore, uko ivanjiri yabitubwiye wari amaze igihe kirekire, imyaka 18 yose, arwaye indwara yaramumugaje, ngo agenda yububa adashobora kunamuka na gato. Maze Yezu aramukiza,
anenga ababona icyo gikorwa nk'umurimo utemewe ku munsi w'isabato, abibanda ku mategeko kurusha urukundo. Yezu aratwereka ko ineza y'Imana iruta amategeko. Bavandimwe, Adolf Kolping yabaye umushumba mwiza uhanira guha icyubahiro umuntu wese, cyane cyane abakene, abadafite ijambo muri sosiyete, urubyiruko n'imiryango itishoboye. Adolf Kolping yahaniraga ko abantu babaho neza mu mibereho yabo ya buri munsi, kandi ibyo yabikoraga mu izina ry'ukwemera, uko yaramurikiwe n'ijambo ry'Imana. Nk'uko Yezu akiza uriya mugore, ndetse na Adolf Kolping ko yagiriye neza, agakoresha imbaraga n'ubwenge, ubushobozi bwose Imana yaramuhaye, natwe duhamagariwe gukiza ibikomere by'abantu, cyane cyane abari mu bukene, abatakaje icyizere cy'ubuzima. Bavandimwe, duhamagariwe gufasha imiryango irimo isenyuka, duhamagariwe gufasha urubyiruko rudafite icyerekezo. Umuryango Kolping yatangije ugomba guhagurukira gufasha imiryango kuba intangarugero, ugomba gufasha urubyiruko kugira icyerekezo, kugira ubuzima bufite intego, no gushyira mu bikorwa inyigisho za Kiliziya zishingiye ku butabera ndetse no kubaha umuntu. Bavandimwe, mbere yo gusoza nagira ngo ngaruke ku ntego z'umuryango wacu. Turazibuka twese ko zibumbiye mu magambo atatu: senga, iga, akora. Navuga ngo ni inkingi z'ubuzima bwa Kolping. Senga. Kolping yari umusaseredoti ukunda isengesho, umusaseredoti w'umutima urangwa n'isengesho. Yari azi ko nta bikorwa bitunganye bishobora kubaho bidashingiye ku isengesho. Abagera rero ikirenge mu cye, turasabwa kuba abantu b'isengesho, tugakorera Imana n'abayo n'abantu, ariko tutibagiwe ko byose bitangirira ku Mana, kandi akaba ari nayo biganaho. Iga. Bavandimwe, Kolping tuzirikana kandi dushima, yashishikarizaga urubyiruko kimwe n'abandi bose kwiga, guhora bihugura, kuko ubumenyi butanga icyerekezo, bugatanga icyubahiro, bugatanga ubushobozi bwo kwigira. Abanyamuryango ba Kolping tugomba guhora dutekereza uko twafasha urubyiruko rwacu ndetse n'abandi Imana idutumaho kwiga, gukunda ubumenyi, kwiyungura ubumenyi, haba mu by'iyobokamana ndetse no mu buzima busanzwe burangwa n'ibikorwa byo kwiteza imbere. Inkingi ya gatatu, kora. Bavandimwe, isengesho ni ngombwa mu buzima bwacu, ubumenyi kandi nabwo burakwiye, ariko
nabyo ubwabyo bikenera indi nkingi ya gatatu ijyanye n'ibikorwa. Kora, Imana iguhere umugisha mu byo ukora. Koruping yashinze imiryango y'abakozi yigisha gukorera hamwe no kurwanya icyasubiza umuntu inyuma cyose. Bavandimwe, natwe ntitukemere kurebera, nidufatanye na Yezu gukiza isi, turwanye ubukene, butindi, turwanye icyasubiza umuntu cyose nko gusenyuka kw'imiryango muri iki gihe. Dukoreshe ubumenyi buherekejwe n'ukwemera kwacu, maze duhindure iyi si yacu. Buri mukorupingi aho ari agomba gukora ku buryo atahasiga uko yahasanze, byanze bikunze nk'umuhire Adolphe Koruping agira intambwe atera ndetse agafatanya n'abandi kugira ngo nabo batere intambwe bajya mbere. Mu gusoza dusabire Adolphe Koruping kandi bavandimwe twemere kumwigiraho. Uyu munsi twisunze Mutagatifu Luka, umwanditsi w'ivanjiri, turasaba ko Kiliziya yashyira umuhire Adolphe Koruping mu rwego rw'abatagatifu. Ibyo ariko kugira ngo Kiliziya ibikore, ikeneye nayo gihamya, ikeneye ibimenyetso kandi bifatika. Dusabe Imana kugira ngo ikoresheje umuryango wayo Kiliziya iduhe ibimenyetso bigaragariza Kiliziya ko umuhire mukuru wacu yatashe mu ijuru. Ikindi cy'ingenzi ni uko natwe bavandimwe mu byo dusaba twemera kwitangira abandi nk'uko uwo dusabira yabigenje. Twemere gusenga nka Koruping, duhanire ubumenyi nka Koruping, duhanire umurimo unoze nka Koruping, byose tubikore mu rukundo rw'Imana no ku nyungu z'abayo. Bavandimwe, kugira ngo umuhire Adolphe Koruping agire impinduka muri twe, nuko natwe twaba nkawe. Dusabe Roho Mutagatifu aduha imbaraga kugira ngo aho turi hose, mu byo tubamo byose, duhanire kubaka umuryango w'Imana wubakiye ku isengesho, ubumenyi ndetse n'ibikorwa. Mutagatifu Luka udusabire, muhire Adolphe Koruping udusabire. Nyagasani Yezu n'abana